Ngiye kubabwira imbaraga z'umugisha. Umugisha ni ijambo rijya rikoreshwa n'abantu kenshi ariko ritazwi. Umugisha ni ibyiza bikomoka ku Mana. Umuvumo ni ibibi bikomoka kuri Satani. Noneho kubera kutabimenya, kutamenya umugisha, tuwukoresha tutawuzi. Ngira ngo kenshi iyo umuntu arakubwira ngo Imana iguhe umugisha, byabaye nk'indamukanyo, umuntu arakubwira ngo Imana iguhe umugisha, ukumva n'ibisanzwe ntugawakire, byabaye nka mwaramutse se, ugira ngo hari icyo yakumarira. Mwaramutse, mwiriwe, bonjour, muraho. Ibyo nta kintu byakumarira. Muraho neza. Ibyo ni ibintu nyine, ni indamukanyo nyine iri aho ngaho. Ariko ijambo ryitwa umugisha, iyo umuntu avuze ngo Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha, ntushobora kuvuga ngo pasiteri aguhe umugisha. Ntibibaho, nta muntu ujya utanga umugisha. Ujya utanga abawukuye kuri nyirawo. Turi kumwe? Uwiteka abaha iki? Ntuzi ko umuntu ajya guha ikintu ukamubwira ngo Imana iguhe umugisha? Mujya mwumva tuwakiriye, ntimujya mubona ari ibintu ari burake gusa tuba turimo. Noneho ngiye kubabwira ukuntu mugiye kubikomeza. Dufite ijambo Satani yatunyaze, abigira pirate, biba pirate nka telefone z'inshinwa. Umugisha warapiraswe ariko iri joro. Iri joro tugiye kuvuga hejuru y'imbaraga z'umugisha. Noneho nujyaje uvuga ngo umugisha, akira umugisha, ujye uhita uvuga ngo ndawakiriye. Mu kanya abapastori baraza kuturambura batubwire ngo gusa Imana iduhe umugisha. Ni ibyo. Ikindi, umugisha ni inyundo, niyo ubundi umugisha ni inyundo ijya imenagura umuvumo. Iri joro umugisha turi buhabwe, turaba duhawe inyundo, wewe wenyine urimenagura imivumo yakugiyeho. Ureba umuvumo wakugiyeho, uwumenagure, umenagure undi ku bana, umenagure undi aha ngaha. Ni ukuvuga ngo umugisha Yesu ahimbazwe. Uwiteka abaha umugisha. Asifiwe. N'ubu ndabizi neza, ndagenda mbivuga ariko muraza kubyakira bigeze iriya. Kubera Satani yaje aza mu matwi, abantu bumva umuvumo cyane kuruta kumva umugisha. Ese turi kumwe? Kandi mwitonde.
Mwumve abantu ntibavuga umugisha cyane ahubwo bavuga imivumo n'abakristo tuva mu rusengero twataha twagenda turimo tuvuga ngo ibintu satani yagiye akora tugenda tuvuga imirimo ya satani ubundi imirimo ya satani nijya yamamaye cyane ubu iyi minsi itatu umukozi y'amasengesho muzayivuga gusa ko kugeza ejo ubu mwarimu yirimo muracyashyushyeho gake kuko mwene data bivuze ati twiriwe nyine ibitotsi biracyarimo ariko nibimara gushira mwaryamye kabiri muzisubira iriya hanze mutangire kuguma kuvuga ibyo satani arimo akora satani ariko satani aravugwa ba turamutsinda mu izina ryayo nijoro narababwiye ngo amakuru mabi yaramamaye kandi n'amatwi yarayamenyereye n'abakristu ba none kuza kumusengera kugira ngo umubwire ibyiza imana igiye kumukorera ntabyumva cyane ahubwo yumva abashaka kumubwira abarimo baguteza indwara wanamubwira ko wenda afite ikibazo batese cyavuye he agashaka gukurikirana umuvumo kugira ngo awugeze kuri shebuja satani aho gukurikirana ahova umugisha aho gukurikirana ahova igisubizo noneho umuntu amubwire ngo dore igisubizo cya kirava ha kandi kizakomeza kigende ndagira ngo Petero yarabivuze Petero yaravuze ngo ifeza ni zahabu ngo ntazo mfite siko yavuze kandi yabishaka aba yaravuze ngo kira ariko yavuze ati yaravuze ngo mu izina rya Yesu abantu barita mu gutwi bahita bavuga ngo aravuze ngo mu izina rya nde rya Yesu uwo Yesu muzi ko Petero yagiye mu rubanza baje kumubaza imbaraga zatumye ngo akore ibyo ngibyo ngo ni izina ryatumye akora ibyo Petero ageze imbere y'abantu siwe yababwiye ngo twebwe nta rindi izina ryagize gute icyo yari twashaka kubabwira ni iki yari twashaka kubabwira uwamukijije iyo kuma urabona mbabwire ubu iyo umuntu amaze kuba umukristo aba abaye umunyamugisha dufite umugisha dufite no kwatura umuntu afite kwatura umugisha ukaba ku muntu gusa ayo makuru ntituya satani yari yaduhishe tugiye kuyavumbura rero turayahishura ari nojoro yesu ahimbaza kuko turi abanyamugisha ndashaka gukurura umugisha wanjye uva ku mana kandi mfite ibyiringiro ko nzawubona ndashaka gukurura umugisha wanjye uva ku mana kandi mfite ibyiringiro ko nzawubona umugisha ibigega biravuga gutaya zayoni iyo ndirimo ntimuyizi iyo ndirimo ntizwi iyo ndirimbo imaze imyaka myinshi aho nza kuyimenyera nanje dore abayihimbye basengera hepfo ndashaka gukurura umugisha wanjye uva ku mana kandi mfite ibyiringiro ko nzawubona ndashaka gukurura umugisha wanjye uva ku mana kandi mfite ibyiringiro uwo ni umugisha yesu ahimbaza bibiliya iravuga ngo no mu busaza bwabo ngo bazahorana amakakama ndetse ngo bazahorana n'itoto kandi ngo bazashisha nk'umukindo ndetse ngo bazashirwa hejuru nk'umwerezi
w'i Lebanon kubera umugisha naho wewe warashaje byararangiye satani nagushajishije imburagihe kubera umuvumo ibintu byose bibi bikomoka kwa satani numuvumo turabisenya mu izina ryande Yesu w'i Nazareti Imana Haleluya Imana niyo soko y'umugisha Imana niyo soko yacu umugisha Haleluya Akira umugisha mu izina rya Yesu Zavugiyoneza iyo nayo turirwa tugira iyo turirwa turuha iyo nyirayo ntahari kandi dore yanditse muri agenda yaje kuko njye buri kigisho cyose kihita kizana n'indirimbo tima wanje Yoneza kiriho Zavugiyoneza Haleluya Imana iyivuze ngo nguhaye umugisha ikabyatura ikavuga ngo nguhaye umugisha nta kindi kintu kivuguruza numvise imbaraga muri uyu mugoroba zimanuka muri iki gitaramo zuko imana igiye kutuvugaho ijambo reka ngubwire imana igiye kutuvugaho ijambo kandi Imana ijambo ituvugaho ni umugisha amen uri Imana ntibesha oya ica kabiri girimbaba Dambole pole samali Imana ivuze ngo nguhaye umugisha Bene wanyu bose nubwo bakorana Imana ivuze ngo iyizayo ni hano rubirizi mbahaye umugisha Biba birangiye Nico kindi Imana yanyongoreje ubundi Irambwira ngo aba Kristo ba none tibizera umugisha Tubayeho mu buzima butizera umugisha Ariko ngo umunsi twizeye umugisha tugomba kuhabwa Imana yaramye ibintu byose ibirema mu minsi itandukanye uko yabiremaga ngo buraca burira buriya guca bukira ku Imana ntabwo ari kuvuga ngo burije amasaha 24 gutyo cyangwa 12 oyaye hanyuraga ibihe
noneho irema irarema ikarema igasura kandi kitonda igasura ikarema nuko ngo hanyuma umuntu yaremwe ryari ku munsi wa kangahe ku munsi wa ka ku munsi wa gatandatu hanyuma imana imaze kurema umuntu bibiliya ko ikivuga ngo imurema afite ishusho isa n'iy'imana dawudi yarabyanditse aravuga ngo niyo nitegereje ibifa bikomeye ngo nkareba ukwezi n'inyenyeri n'izuba ngo umuntu n'iki kumwibuka ngo cyangwa kugira gute ngo wenze kumugira nk'imana umugabo utekereza ibisho abanza gutekereza uko umugenderera washatse kumugira nk'imana bwiza bumeze haburaho hato cyane nubwo ntari imana imaze kurema umuntu yamuhumekeye umwuka mu mazuru umuntu agira ubugingo buzima kuko mwene data yabitubwiye hanyuma noneho imana imaze kumurema yamuremeye ikintu gikomeye imuremera edeni edeni imaze kuyimuremera muzi icyo yamukoreye buriya edeni bisobanura umugisha haleluya iremye adamu na eva bibiliya iravuga ngo niko yabaremye hanyuma ibaremera umugisha iyi edeni rero wari umugisha yuko batazapfa batazarwara batazasonza bariho mu buzima bw'iteka ryose nguwo umugisha mwumvise umugisha ni byiza bikomoka ku mana hanyuma uyu mugisha rero mwumve mbabwire buriya nagize ishurwa rikomeye kuri iri jambo noneho imana imaze kubivuga gutyo iravuga ngo mbahaye umugisha kandi uwo mugisha ni edeni umunsi imana yavuze kuri adamu na eva ikavuga ngo mbahaye umugisha ikintu cyose kiriho cyarumvise ibiti byarumvise amazi arumva n'ibindi birumva n'inyamaswa zirumva iyo imana ikuvuzeho ijambo nta kintu kitumva igituma umuroza kugeraho nuko ntacyo imana yakuvuzeho kandi nawe ntacyo uzi ko yakuvuzeho umva nkubwire iyo imana ivuze ngo nguhaye umugisha haleluya umva mbabwire umva mbabwire icyo gihe adamu na eva bataracumura ariko batarakora icyaha ni ukuvuga ngo nta giti cyari kumugwira nta nyamaswa yari kumugira gute yari kumurya intare ntiyoriye adamu na eva batarakora icyaha inyamaswa zose zatinyaga umuntu kubera ko umuntu yamuvuzeho iki umugisha ikindi mbese nta mazi yamutwara nubwo yagira ntibishoboka ni ukuvuga ngo ibintu byose byatinyaga umuntu kubera ko umuntu imana yamuvuzeho iki umugisha duha imana icyubahiro umugisha rero icyo satani yarwanyije umugisha imana yavuze ku muntu bituma ishuka eva bakora icyaha imana umugisha umaze gusenyuka wo muri edeni imana itekereza kongera kandi kugarura umuntu umugisha kugira ngo agire ubuzima bw'iteka ryose kugira ngo kandi yongere abeho imana ituzanira umugisha ari we yesu kirisito bibiliya iravuga ngo nta wundi mugisha mfite ngo atari wowe ngo imana y'umwami wa yesu kirisito ngo ishimwe ngo kuko yaduhereye imigisha yose muri kirisito umugisha wa mbere ni muri kirisito yesu dufite umugisha kuko imana yaduhaye yesu bibiliya iravuga ngo iyamuduhaye ngo izaburite kumuduhana n'ibindi byose yesu yaravuze ngo mubanze mushake ubwami bw'iki bw'imana ngo ibindi byose muzagira gute muzabishongera turashima imana ko umuntu iyo akijijwe aba ahawe umugisha wa mbere ni umugisha ukomeye umugisha ukomeye umugisha ukomeye
menya umugisha ukomeye le teleba passi la corde le baria come umugisha ukomeye bamubanje ai urukundo rw'inshuti yacu n'umugisha ukomeye Imana rero ibikora gute muri ubwo buryo nubwo icaha cyari kimaze kuza Eden imaze gusenyuka ari wa mugisha ariko Imana ibikora mu buryo bitangaje irangije itangiye guhana Adamu na Eva n'inzoka nyine kwari batatu hanyuma igende ibahana uko bagiye bakora icaha hanyuma igiye gutanga igisubizo ibwira Satani iramubwira ngo rujaro uzakomoka muri uyu muri Eva duhe Imana ishuhira urubyaro ruzakomoka muri uyu mugore ngo niko ruzagira gute ruzakumena umutwe turashima imana kuko umunsi umwe marayika yabwiye Mariya aramubwira ngo urahirwe ngo urahirwe Mariya icyo imana yavuze yakivuze mu mugore buriya Yesu ntiyabujawe n'abagabo Yesu yabujawe n'abagore Elo et d'ambele sans faire. Ako Yesu. Yesu nawe agira ibintu bikomeye. Buriya Yosefu nta makuru ya Yesu azi. Umuntu uza makuru ya Yesu ni Maria gusa. Makuru ya Yesu ni Maria gusa uyasa. Niyo mpamvu bakatolike bajya bavuga ngo ndakwambaza Maria. Ngo mubyeyi wa Niyo mpamvu Maria yasuzanyije na Elizabeth. Nimuzi ko yasuzanyije na Elizabeth. Ngwindamutso. Ngo yinjira mu matwi ya Elizabeth. Ntabwo ari Maria. Ngo yinjira mu matwi ya Elizabeth. Atangira guhanura. Kandi Elizabeth ntiyari umuhanuzi. Muzasoma ubuhanuzi bwanditse muri Bibiliya ya Elizabeth. Ngo aravuga ngo madame ngo urahiriwe. Kandi yari umukobwa. Ariko amwita madame. Ngo urahiriwe. Ngo kuko muri wewe. Amen. Haleluya! Umugisha turashima Imana. Ujya wicara umusore umwe niwe geza kutubwira rimwe aravuga ngo we ngo yatekereje ku ndimana yamukijije. Ngo ikamuha Yesu. Ngo aho bimufatiye gusa byibutse. Ngo ajya abwira umutima wiyo ngo akubwira ngo umutima wawe wakiriye Yesu. Ngo mbwira ico nkuza Imana. Ndakuzimanike ngo agahita yinjira muri kiosque ngo akabwira umutima ati mvuga ikintu ushaka nkuzimana ngo umutima ukamubwira ngo ni koka akazimana umutima we kuko wagize gute wakiri Yesu hari n'umugabo wigeze kuja kuma sengesho ajya gusenga Imana akajya abwira umutima wiwe ngo umutima wanje tora Imana
tora imana nzavino watoye imana akongera akabwira imana ngo nawe mana ngo utore umutima wanje kuriya hari abantu bazi gusenga icyo gihe yatashe imana yayihawe yageze mu rugo iwe umugore akamuhunga kubera ko ubiza bw'imana bwari muri we umutima we wari watoye imana mu yandi magambo yari hawe umugisha turava muno dufite umugisha hari igihe ubukristu bujya bukunanira buriya ubukristu umuntu bwananiye nta mugisha afite iyo ugenda ugwa irindi ukabyuka buriya ni umuvumo ukabona abo ubukristu bwaranze none ejo bukagenda gutya turabisenya amen agakiza twasigiwe ni pasepo tayifite guci sezerano uyibona kwezwa Yesu uyibona kuyibona ya Yesu igihe nari umupagani nari umuvumo ntawe ukeneye ko ngera iwe n'inzu ya mwene wacu nageragamo ntibanansuhuzaga ntibamvugisha kuko ntacyo nari mbamariye ariko umunsi nakijijwe ubu nawe wakunda ngo unyakire iwawe none ubu nkubwiye ngo ejo nzagera iwawe wahita uvuga ngo umukozi w'imana buriya kandi nkiri umupagani kuko nareshaga niko ndesha uko nasaga niko nsa gusa icyahindutse ni iki ni uko navuye mu muvumo ninjiye mu mugisha kuko nta muntu udakunda umugisha nubwo waba utawufite nubwo utabugira utari wo nubwo utawuriwe ariko habe n'abapagani bakunda nabo umugisha nuko batawushikiriye ica ya mbere kugira ngo ubone nukwizera umugisha wa mbere ari we Yesu Kristo bibiliya iravuga ngo umuntu nankorera ngo data azamuha iki icyubahiro dufite umugisha rero ni wo Yesu Kristo hanyuma rero Imana imaze gushyiraho iryo sezerano ry'umugisha uzaza ibivuze muri Mariya uzaza ariko ibivuze muri Eva hanyuma noneho Imana ibitekereza muri ubu buryo bukomeye Imana iravuga ngo nzazana nzashaka umuntu uzizera uyu mugisha kugira ngo azakomoke mu isezerano nibwo rero Imana yarebye abantu bose ku isi ibona ibura umuntu n'umwe iravuga ngo ngiye kubarimbura bose mbice ibona umugabo witwa Nowa wenyine mu bantu benshi cyane iravuga ngo uyu mugabo reka mupime kuko afite umutima muzima yari afite umutima w'umweru udafite ikibazo batereka mpime uyu mugabo ndebe ko yakwizera Nowa rero arabyizera Nowa Imana imutestinga kubaka inkuge ayubaka imyaka 120 nawe ntiyuzuza isezerano kubera ikibazo cyabaye nyuma kubera ko yaje gusinda asa n'ugize gute asa n'unaniwe ariko yandikwa mu bizera kuko yizeye kubaka inkuge akabihamya neza akayubaka akagira imyaka 120 Imana rero ntiyakomezanya isezerano nawe kubera ikibazo cyari kibaye nihuse rero nyuma ya Nowa mu rubyaro rw'iwe bariya abahungu be batatu nyuma yiwe ahantu hitwa Shinari Babeli Imana rero iza kubona umugabo witwa Abrahamu niwe uza kwitwa Ibrahimu noneho Abrahamu imubonye ngo iramurebe iramusuzuma buriya Imana ijya gusuzuma ijya dusuzuma tukiri n'abapagani njyewe ndabizi neza kuko Imana yasuzumaga nkiri umupagani kandi ntabwo nari umupagani wa wundi woroheje ubu ni na shefu w'abapagani kuko nta muntu nashakaga ko ndusha umupagani nifuzaga ko ubupagani ari nje bashyira nk'imbere no mu biganiro byabo
ninjye wakundaga ngo mbe mu ruhame nyine mbiryohereze ku ntugina cyane no mu nzoga ninjye wagiraga ni akabare nagiyemo abantu bakundaga kuza kwanyweramo kuko narakagiragamo igitaramo cyiza nuvuga ngo nari umushusha rwambanye ah none no shusha kabare igitaramo cy'Imana nkareka kugira uzogenda ukumeze niko nari meze no mu kabare biterwa nyine nico uko umwuka nari mfite iriye nari nkuhagazemo cyane nuwo nakiriye ubu nkuhagazemo ntugakunde kugira ibintu byose uhagazemo bikore nyine bikore niba ari ubusambanyi ubukore siko bimeze apana kugira gutya ngo numarusubira gutya ngo mu rusengero uje kwihishamo usure kandi ugire bamivuze bano bakobwa kora ibintu niba ari ubusinzi reka guforoda ujye kunywa ngo nurangiza ugire ngo mada ngo ntukabwire ngo pasiteri ntukabwire pasiteri kandi tuba tubizi hari ikintu kitazwi se nta kintu kitajya kimenyekana ubu ni umuvumo ukomeye cyane satani yakubwiye ngo uzahisha abantu buriya ni umuvumo ukomeye cyane turi kumwe tuzamura Imana Israheli Abraham so kuve muri uriya bakarudayo ugende uje mu gihugu nzakwereka kuko Imana yashaka guha isezerano rya ari nababwiye Abraham soka uve mu gihugu muri bene wanyu uve mu gihugu cyanyu uve mu nzu ya so Abraham ngo yumva ijwi rimubwiye ngo nagende Abraham arasohoka Abraham ngo asohoke Imana igira gute ikintu yamubwiye cya mbere muzasoma itangiriro igice cya 12 ikindi Imana yamubwiye yaramubwiye ngo nguhaye umugisha none kubera ko bariya abantu Imana kubera ko umugisha iyo ubisomye mu zindi ndimi bifite ibisobanuro by'ibyiza byinshi noneho Abrahamu yumva icyo Imana imubwiye Imana ijwi rimbwiye ngo rimpaye umugisha noneho arasohoka ngo asohoke yumva Imana ikomeje kumuha umugisha iramubwira ngo nzaguhindura umugisha uzaba umugisha uzakuvumba nzamuvuma uzagusabira umugisha nzagira gute noneho iza kumuha noneho ibikomeye cyane iramubwira ngo amahanga yose yo ku isi ngo azaherwa umugisha muri nde ubwo ni Yesu Kristo yaravuze isezerano rya Yesu Kristo ryabonekeye muri Ibrahimu ubwo Imana yamubwiraga ngo amahanga yose yo ku isi azaherwa umugisha muri nde muri we haleluya abasesenguza abasomyi ba Bibiliya uwo murongo niwo neza uvuga Yesu Kristo ni nayo mpamvu itorero n'uwo munsi ritangira muri Ibrahimu Yesu barabonetse umugisha urabonetse kandi uwo mugisha uhita uzana n'undi mugisha n'indi migisha yose mu yandi magambo icyo Imana yaribwiye Ibrahimu yarigaruye Edeni yarigaruye ibimenyetso byacu nuko Ibrahimu nta kintu na kimwe ikintu cyose cya Ibrahimu yarafite ububasha bwo gutera imyaka kuri aya makaro ikamera adahinze ku butaka bikamera Ibrahimu ntanka yiwe ishobora kugira gute kuramburura donc yari afite umugisha wa wundi uturuka kuke uva ku Mana ari nayo Israheli ya none muri ko mubona none hanyuma Ibrahimu murabizi kuko yabaye umusuhuke mu bihugu ariko Imana yamubwira ngo sinzaguha naho wubaka ariko nukwizera yari yabikoze ngo kubera kuko ngo yabonaga nta mpamvu zo kubaka inzu mwisi ngo kuko yitegerezaga umudugudu Imana yubatse ngo ikawurimbisha hanyuma Ibrahimu atura gutyo ariko yizeye ariringira arizera hanyuma noneho kwizera umugisha Ibrahimu yizeye umugisha
uw'Imana yamubwiye. Icyo nicyo kibazo dufite abakristo ba none. Ntitwizera umugisha. Twizera umuvumo, twizera ko twobaho nabi cyane kuruta kwizera ko twobaho neza cyane. Ntimubyumvise. Twizera kubaho cyane. Twizera gupfa cyane. Nibyo twatura. N'amasengesho yacu. Dusenga. Uturinde impanuka, uturinde abarozi, uturinde abafumu, uturinde inzoka, uturinde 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 iki? Uturinde amasengesho yacu yose. Nabona ibi bibigiye kutubaho. Ayashye, muracecetse ariko mwumvise. Niko mbabwira. Ha? Nubwo ngo amasengesho y'abakristo banone. Na abantu bizera ko batazashobora tibizakunda tibizaba tubayeho par accident donc ni nayo mpamvu muraho ni nayo mpamvu abanyamasengesho bake bariho abenshi bo byaranze abanyamasengesho benshi byaranze ubundi umunyamasengesho nyakuru ubundi muri kinogi ntawe twopfa kubona hasigayo abo byanze abanyamasengesho umunyamasengesho kuboneka abahari benshi nabo byanze byarabangiye lelo ete por si la forme que birahagije kwinjira mu wawe ndi umunyamugisha kandi ntufite uburenganzira bwo gutanga umugisha utawufite bisaba kuwakira kumenya ko uri uw'Imana niba uri uw'Imana ni ingaramu wawe bibiliya ijambo ry'Imana yavuga yewe Imana yabwiye Yoshua iramubwira ngo uzakandagiza ikirenge ngo ndahaguhaye nta bindi bisaba ubu reka nkubwire nani ubu ngo mbahe ikigereranyo mutumve ndi umukozi w'Imana aha none ariko ndeke kubwira undi reka mbwire abo turi kumwe uyu nawe ni umurozi iwe nta kibazo ngiraho kubera ko notunga ku wundi hano byaba ikibazo kandi twese turabaturanye ko turi batatu ni ukuvuga ngo uyu aje iwawe urabizi ko ari umurozi ni umupfumu nyine wa wundi ukomeye aje iwawe uburemere wagira no gusenga no gukomesha kome satani turashize mwabana mwe madame igiza y'abana abana ni runaka aradusuye wabihereza imbaraga za zindi zikomeye ariko njyewe naza kugusura umukozi w'Imana reka ngize amahirwe nkabona n'icyo cyaje nta buremere bigira ubundi uburemere kuki uburemere ubaye kuri wa wundi mubi siko bimeze muri bibiliya muri bibiliya siko bisa kandi tugomba kugendera ko bibiliya imeze none ku rugero n'ubundi gaba babiri abanditse muri bibiliya tuvuge ku rugero tukamenya uyu munsi muri Kigali tukamenya ko Pahoro yari iwawe uyu Pahoro wanditse muri bibiliya cyangwa tuvuge Eliya abantu bakavuga ngo kwa runaka ngo Eliya yarayeyo murabona uwo munsi kucungura abantu bose ntibasenga baje kwa runaka Eliya yaraye kubera ko tuzi ko Eliya naho twebwe abakozi ba none kubera ko tutizera umugisha niyo mpamvu abantu batatwakira n'imbaraga noneho mufumu cyangwa umurozi ageri wacuho tukumva ko habaye igitangaza reka mbabwire Yesu ahimbaza amen Yesu ahimbaza amen fite ubudahangarwa fite ubushobozi fite ubutwari amen bwo kugera iwawe ibintu bigahinduka none ni gute umurozi yanyuri wawe ukizera ko umwana yarwara ariko ntiwizere ko njewe najya ari wawe umwana ngo akire amen
kandi igihe ba Pahoro na ba Petero ibo ntibirirwaga banagenda boherezaga ibitambaro utumushwari gusa bakagenda kandi abantu bakizera ko twoherejwe n'abakozi b'iki bima ariko abantu ko turatega imitwe gusa ngo abantu badusengere tutazi n'iyi impano zabo zavuye impano zaravuye ahantu iyo ngiyo muri Nigeria hari ahantu hamwe nagiye gusenga umunsi umwe nagiye kubwiriza kandi ninahangahangaha noneho ndabwiriza nyine byari byakomeye byari bimeze neza noneho pasiteri arahaguruka ubwo nyine kubwiriza kohorange ariko abakristo bose bari barimo mbona ntibashakaga ijambo hari ikindi bashakaga umushumba rero arahaguruka umushumba ngo ahaguruke ahita avuga ngo rero agiye gusengera abantu atangira gusengera abantu rero arangije ati ab'ibihumbi 50 bahagara kuri uyu murongo ab'ibihumbi 20 bahagara kuri uyu murongo ab'ibihumbi 10 bahagara kuri uyu murongo ab'5 bahagara kuri uyu murongo kandi abantu bose aba 50 bose umurongo aba 20 umurongo nuko mbona abantu bose bari baje bari bashaka gusengerwa noneho ikintu cyantangaje nuko yagenda agasenga bajya ba 50 yakoresheje imbaraga aba 20 nyina aramanuka ab'icumi aramanuka aba 5 bo yari kwagira gusa gusa uwo munsi niwo munsi navuze ngo itorere iri rifite ikibazo nahise mvuga ngo sinosura kugaruka kubwiriza hano ibindi bibaho ntimuzi wa mugabo wavuze ngo wahaye ba Petero amafaranga si Simoni bati mwakire nanjye mumpe Petero yamubwiye ati fani izo feza za bundi ufite ubudahangarwa bwo guhwira umuntu uri Tanzania niba akubwiye ngo umusengere kubera ko tutiyizera ntushobora kubwira mu izina rya Yesu Kristo iyo ndwara urwaye nikire mu izina rya Yesu amen noneho uyu mugisha Aburahamu amaze kuhabwa niryo sezerano abantu bagiye bagenderaho ryo kubaho ry'ubuzima bugomba guhinduka ry'imibereho igomba guhinduka biva muri Kristo Yesu ubundi Yesu ntiyabaye hejo bundi Yesu yabaye kuva kera ibimenyetso bigenda bigaragarira muri Iburahimu bwa mbere hanyuma Iburahimu abyara Isaka kubw'isezerano Isaka amaze gukura ahabwa umugisha Iburahimu amwaturaho umugisha ahabwa wa mugisha wa se naratangaye Isaka aje gushaka umugore nahasomye ndanezerwa birenze uwagiye kumusabira umugisha uwagiye kumusabira umugeni n'uwitwa nde Eliyazari agiye gushaka umugeni Iburahimu yaramusabiye yaramubwiye ngo genda ujye gushaka umugeni w'umuhungu waje aragenda amusabira amahoro aramubwira ngo ugende noneho Eliyazari nawe aragenda ariko nawe arasenga ngo asenge akajya asenga akavuga ngo ninde nzagiriraho umugisha hanyuma aza gusenga isengesho aravuga ngo nimara kugera iriya ngo mana ngo umukobwa uzagera uzaza akampa amazi yo kunywa akanuhira n'ingamiya zanje ngo nzamenya kuko ari Uwiteka ahisemo uwo mugabo Eliyazari aragenda arabikora umukobwa wabikoze ninde n'uwitwa nde Rebeka yahise azana amazi yari afite ahita ahereza uwo mugabo aranywa ahita yuhira n'ingamiya ziwe ahita abimenya kuko uwo nguwo ari w'Imana itoranisha icyo yakoze ni iki yahise amwambika impeta
amwambika n'ibindi byinshi bigaragaza ko ari umugeni noneho wa mukobwa yitwa Rebeka ahita atahana y'amazi agenda yabaye umugeni ngo agere mu rugo kandi Eliyazari yasigaye filiya ngo abantu bose ngo atese bigenze gute aramubwira ngo ni umugabo twahuye nawe batige umusigi yiki batigenda umuzana baragenda baramuzana n'ingamiya ziwe bazikiraro baramugaburira bagira fete hanyuma babwira amakuru arababwira ngo rero naje dore uko databuja yambwiye ayo makuru ni maremare hanyuma rero ahantu nasomye ukunda abantu bakera cyangwa se muri bibiliya bizeraga umugisha hanyuma ngo basabira kuri mushiki wabo baje gusezerana ngo basabira kuri mushiki wabo umugisha ngo bamusabira umugisha ngo bamaze kumusabira umugisha ngo baramubwira ngo urubyaro ngo umuko uyu mukobwa wacu ngo ugiye ngo azabyare ngo abantu inzovu ibihumbi ngo kandi urubyaro ruzakomoka muri uyu nguyu ngo ruzahindura babisha barwo iryo jambo rivuga ngo ruzahindura babisha barwo ni Yesu Kristo duhimana isubahiro Isake ahantu yari ari kwa Kishi kubera umugisha wase wakomotse ku Mana yigeze kugerageza guhinga imyaka atera mu kumabuye kurwara birakura birazamuka birera baramwirukana baramubwira ngo wa mugabo we tuvemo ukumeze zari ibintu bitangaje ni umugisha ukomoka kuri se ise ukomoka ku Mana Isake abjarande abjara Yakobo na Esau Esau we ntigeze ahabwa umugisha wahawe Yakobo Imana iguha umugisha haleluya umugisha Isake yaturiye kuri Yakobo akawumuha uyu munsi Imana iguhe mu izina rya Yesu hanyuma Yakobo ahabwa umugisha Yakobo ahawe uwo mugisha duha Imana isubahiro cyane Yakobo amaze guhabwa umugisha ni ikintu cyiza Yakobo amaze guhabwa umugisha nyina nawe yamusabiye undi hanyuma aramubwira ngo genda uje gushaka umugeni wacu tuzi iyo nakomotse genda uje gushaka umugeni wacu hanyuma Yakobo aragenda araya ahantu hitwa iruzi aho ngaho niho Yakobo nawe ibintu byose byahindukiye ariko yari afite umugisha udasanzwe Yakobo aragenda amaze kugera kwa sebukwera bani aragira imyaka 14 yaragira imyaka 7 bamuha umugore umwe aragira indi 17 bamuhundi mugore ariko sebukwe agira indi myaka 7 arimo amugeragesa yamugeragaje ikigeragezo giteye ubwoba gitangasha akamubwira ngo natwara abagore be ngo ariko agira gute ngo ariko ngo ngene nta tungo agene nta ndongoranye kandi umugisha arabani yagizeho gutunga amatungo menshi yawukuye kuri Yakobo haleluya duha Imana isubahiro Yakobo aribaza aravuga ngo ariko ibintu yatunze ni jewe yagize gute ni jewe watumye abibona none ni gute angerageje iki kigerezo kingana gutya sebuko aramubwira ngo nibushaka ko kugenda genda wongera uragiye numara kuragira inka cyangwa intama izabyara ikibamba n'igihuga izabyara ibihuga n'ibigondo n'ibiki n'iki ati amabara yaya amabara meza nk'aya marasa ahari atabunga izo ngizo ari zuzajana muyandi magambo yaramubwiye ngo azagenda gutyo azagende gutyo kuko icyo gihe inka yabyaraga ikibamba yari imwe ku ijana cyangwa intama ikabyara ibihuga n'ubwondo Yakobo aramubwira ngo icumbwiye ndacemeye kuko Yakobo yari yizeye umugisha wa se yizeye n'umugisha wa sekuru duha Imana isubahiro Yakobo yari yizeye iki? Ko ndababwira kwizera iki? Umugisha. Shaka gukurura umugisha wanye uva ku Mana. Reka mbabwire.
hari gihe kera abantu bakija ku misozi gusenga hari wasangaga abantu barimo bafata inkoni bagakubita satani ugasanga igiti bakimaze bariko bagikubita ndagukubisa satani wakubita satani ukamukura satani sarakubitwa n'inkoni akaboneka yabaye se akabwa ikintu kijya gikubita satani n'umugisha umugisha haleluya shawi imana ni haleluya ngo nibirenge byabo nibyiza no ku misozi yesa ahimba haleluya umugisha umugisha gusa ni umenagura satani iyi imana ikuvuze umugisha satani aragutinya imana ivuze muri ritore kavuga nk'umugisha numurozi wazo zakagira hariya ku ruhande ntiyagatirira itorero ntimubyumvise duhe imana icyubahiro yakobo ati urambwiye ngo kuko yakobo nawe nta kundi yari afite aravuga ngo reka ndagire icyo yakoze yakobo ni iki icyo yakoze yakobo yaragiye umwuka wera amuhishurira atangira gushushanya ashusha afata uduti dusanzwe adushushanya mu ibibamba aradushishura agenda adushishura afata agati afata uduti twamoka atatu akadushishura akatwita ibibamba murabizi neza ko mu mwuka uzushushanya ibintu bigomba gukunda bigakunda hari ibintu tugomba gushushanya muri iri joro bigakunda mu izina rya nde wewe wenyine ufata ibintu ugira gute iyo umugisha ufite ufite gushushanya mureke mbabwire umugisha Yesu yari afite niwe nyiri umugisha ntimuzi ko bamuzaniye umurwayi udafite hano hose hari yameze gutya ntiyashushanyije yahise avuga ngo gutya uwambwira ngo nshushanye ngaho aho jijisho naha byose bimeze gutya ijisho rimwe narishiraha numenya kugira Yesu we yagize gutya agira gutya amaso yamaze niwe nyiri maso umva mbabwiye mureke Yesu ashushanya ibintu kuri twe ubundi hari ibintu tugomba ubundi gushushanya n'ukurema n'ukurema ikintu ukagishushanya abazungu buriya ntibajya basenga cyane ariko baratusha kwizera ubuhanuzi bwabo bo kuko bigeze kunyigishaho ubuhanuzi bwabo ni ugushushanya iwe araza yakureba agahita gushushanya akavuga ngo wenda agashushanya inzu nziza yarangiza akaguha urupapuro akakubwira ngo genda urubike buriya bashushanyije ujenda kuzabaca yesu ahimbazwe yesu ahimbazwe yesu ahimbazwe noneho bigeze kutwigishaho hanyuma hari timu yabo abazungu bari baje kutwigisha nk'abantu nka 18 barimo abana b'abakobwa n'abasore kuko bari bafite ishuri risa n'iryo twigagaho baza kuvisita ikigo cyacu ariko no bafite n'abarimu babo nabo baratwigisha hanyuma mureke mbabwire natanga icyo gihe baratwigisha batwigisha icyumweru kimwe barangije baratubwira ngo ikindi cyumweru ngo nicyo kuja muri pratique kandi ibyo batwigishaga gukora ibitangaza kandi basomaga muri Matayo Marko Luka Yohana ibitangaza byakoretsaho baratwigisha barangije rero baratubwira ati murumvise neza mwumvise baterere iki cyumweru gitaha tuzaja muri pratique bakatwigisha gukora ibitangaza bakatubwira ngo Yesu yakoze iki bakatubwira ngo ibi byagenze gutya bakatubwira ngo ibyakozwe gutya bakatubwira ngo ibi byagenze gutya nk'ibi twese twigisha noneho icyumweru gitaha bati rero ni ugukora za crusade tuje gukiza abarwayi ariko twebwe kuko twe dukunda teori cyane
nuko turagenda icyo gihe tujya muri za crusade nyine mu midugudu itandukanye turagiye njyewe nabyirebeye n'amaso yanje gutya amaso yanje nabyirebeye reka mbabwire abantu barazaga bafite imbago babakoraho gutya bagakira nanje icyo gihe nari ndwaye umugongo nanje baransengeye ndakira noneho haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen duhimana isubahiro cyane na niki nukubera kwizera kujanye n'imitekerereze ihindutse yo kumenya kuko Imana ishoboye byose yo kumenya kuko Imana ariyo ifite umugisha wo gukiza indwara no gukora ibindi bitangaza noneho umugabo umwe twahuriye ahantu mwivuga butumwa w'umuzungu mbwiriza kwizera nawe arakubwiriza arangije atanze urugero rumwe mfite nsindwa kandi ko turimo kandi iyo utsinzwe mugize ntujye ubivuga nyine ucecekeka akavuga atari konda ndumvise none uvuga ikintu kimwe kirantangaza aravuga ngo umukobwa wiwe yamusabye amafaranga yo kuza ino muri Afurika kuvisita kandi $10,000 z'amadolari noneho uwo muzungu aravuga ati nari aya mafaranga nari nyafite yarayafite ariko umukobwa arayamusaba arangije ngo yanga kuyamuha ngo aramubwira ati wewe genda uje gusenga Imana Imana niyo nje ntayo mfite ariko Imana uje gusenga Imana irayaguha noneho wa mukobwa arababara cyane ati none wewe ugenze gusenga Imana nanje niyo nzasenga ikayampa uje gusenga nawe Imana njewe ndi so ariko data wa twembi ni Imana ugenduje kugira gute ugenduje gusaba so nawe uwo nzasaba nawe umusaba ayo mafaranga yaguhe wa mukobwa ajyana ishaka ryinshi n'uburakari bwinshi ko yagize aja gusenga Imana aragiye arasenga none wa mukobwa ngaje gusenga wa muga ise nawe nawe akora andi masengesho akajya bwira Imana ngo wamana we baturiya mukobwa rero yagiye kugusaba amafaranga nuyabura ndayamuha kuko twembi turi base uyu mwana nuyabura ndayamuha no wa mukobwa urumva Imana yaceceka se nkumve abantu bazi ibintu by'Imana wa mukobwa se ntiyatashe amafaranga yayabonye kandi ari Imana yamuhaye uzi ico se ise yamubwiye yaramubwiye ngo wa mukobwa we ngo iyo njebo nari mfite amafaranga yo kuyaguha nari nyari mfite atari ko sinshaka kumenyera ati mu gihe ndahari ushobora kugira ibibazo igihe ntazaba ndiho ariko igihe ntazaba ndiho uzamenya ko ufite so amen uzasaba ikintu icyo ari cyo cyose ukakibona naho njewe ndi so wakanya gato ariko hariho so amirele haleluya turashaka kuba abakristu bahindutse mu myumvire yo kwiga imana twamenye iyo ariyo za muri imana ishubahiro yesu ahimbazwe cyane yakobo rero afata uduti aradushishu arangije adushira ku isoko y'amazi duha imana ishubahiro cyane adushira ku isoko y'amazi kubera ko kwizera aravuga ngo ibinkoze Ibi cose de la sole baria chango de fo de la feria cose fo
nuduti twamokata do pesque umuntu wese agiye kwishushura uduti duha imana ishubahiro ngutwaye amazi yawe nawe twaraye muzamuri imana ishubahiro haleluya mureke tuzamura amaboko murebe kwizera umugisha iri joro niryo gushushura uduti imana ya Ibrahimu na Isake mujya mubwira ngo nikizatuma dusenga ngo imana ya Ibrahimu na Isake na Yakobo nibo bantu batatu ku isi imana yaraze umugisha gusa kandi umugisha ni ibisubizo byose niyo mpamvu Eliya yasenze amasengesho asenga amasegonde 45 yaravuze ngo mana ya Ibrahimu na Isake na Yakobo ngo uyu munsi menye kandi ko rewe mana kandi ngabo za Bayali zari zasenze amasaha angahe kuva ku isaha 3 kugeza kuri 9 za birabananira Eliya asenga amasegonde 45 mana ya Ibrahimu none naba ngaba rero buriya Yakobo yari mavuga Yakobo icyo ari kuvuga mu mutima yari mavuga ngo rabani ngo nuko atazi data isega ninde ni Isake isa si Isake ngo nuko atazi data na sogokuru ngo ahantu bakomoka asifiwe amen inkomoko yacu ni hehe yes bibiliya iravuga gute wa bibiliya ivuga hehe bibiliya ivuga gute wa Bibiliya iravuga ngo ngo abo ntibashawe n'ubushake bw'umuntu yego ngo babashawe niki n'Imana ngo yaje mu babe ntibagira gute ngo ariko abamwizeye yabahaye iki ngo abo ntibashawe niki n'ubushake bw'umugabo ngo abo babashawe niki dukomoka hehe none turi bene nde None bima Inkomoko yawe turu ni yahe Inkomoko yawe siyo mu basinga di No Ninda ndio akubesha Inkomoko yawe itu ikomoka hehe Ni muzamuri Inkomoko yawe ikomoka Inkomoko yawe ikizazi cya ukomoka hehe komoka hehe Bibiliya iravuga ngo haleluya Bibiliya iravuga ngo Yesu ahimbazwe ngo biringira kwizera ngo bahanwe umugisha na Ibrahimu wizeraga ngo mumenye yuko ngo turi abana ba Ibrahimu muzabisoma mu Bagalatiya bice cya gatatu mva mbabwire na Yesu ubwiwe yizeraga umwene Abrahamu nta mukobwa Yesu turacari ko turashishura iki ni igitaramo cyo gushishura dute kugira ngo dutahane ibibamba tugomba gutahana ibibamba ntimuzi ko ari igitaramo cy'iminsi itatu Yakobo ntiyakoresha dute igitaramo cya mbere kari agati kamwe icyashara gishize n'akandi gati iki ni cyaka n'amoko atatu ni ibintu bitatu duha imana ishubahiro asifiwe yesu elo yesu umunsi umwe yinjiye mu isinagogi bamuheza umuzingo w'igitabo ngo asome turataramye mu izina rya yesu ngo arangije haleluya arangije ngo yesu we yinjiraga mu isinagogi yari afite objective yari afite impamvu yo kwinjiramo afite guhindura kuvuguruza abafarisayo noneho ngo yinjire ahita hamagara umudamu umwe wari utewe n'abadayimoni agondamye umugongo dore nuko yari amesa yesu se yakomeza akabwiriza harimo abantu bagowe yesu yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremererewe muze musange ndagira gute hanyuma rero yesu ahimbazwe iki giterane cy'iminsi itatu kirimo yesu
none si ingorane zawe urazisubiranya nayo urasubira nayo ingorane kubera iki niki do ko turashishura ugume gusoma umutima ushishure gahunda ni ubushishure udute tungahe turataramye mu izina rya Yesu asifiwe none wa mudamu ahitaza ngwinoma uzugondamye gute nako araje ahagararaho Yesu muzi icyo akoze abafarisayo umudamu kugira ngo aratambutse hano byari ibintu biruhije cyane bigoye noneho wararanarwashye ameze atyo Yesu icyo yakoze ni kimwe Yesu ngo yahise ku gice cya 13 umurongo wa 13 muri Luka haravuga ngo Yesu ngo amukoraho ikiganza amukozeho ikiganza ngo ako ka mwanya niko birivuga ngo ako ka uhite witera hejuru ako kamwa Yesu yaravuze ngo yamukozeho ikiganza gutyo ngo ako kamwanya ngo aragororoka ngo babwire umurinzi yaravuze ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga ngo none sujya tugenda yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda yadutuye imitwaro yaduhe none tugenda twemye duhe imana icyubahiro cyane amen asifiwe muzamura amaboko imana ha abafarisayo yego ngo birababaza cyane ngo yuko Yesu agize gute ngo akijije umuntu umunsi w'isabato kandi ico Yesu yashagaga kwica isabato noneho Yesu muzi ijambo yabashubije rimwe mu gitaramo ijambo yabashubije rimwe niri turimo twigana naha ngaha yarababwiye ngo uyu nawe ngo ni umukobwa wa Ibrahim murebe igihe cha Yesu no kuri Ibrahim nico gusaba bashubije yarababwiye ngo uyu mukobwa nawe ngo ni umukobwa wa Ibrahim uko abababwiye bibiliya yose uko imeze abababwiye isezerano ryose turukomoka kuri Ibrahim niyo mpamvu ari we sokuruza kugira ute kwizera amen Yesu ahimba amen zamuri imana ishwahiro none Yakobo yagenda gatekereza mu mutima w'uyo ngo ndi mwene Isaac kandi umugisha narohawe Isaac mwene nde mwene Ibrahim Ibrahim mwene nde mwene mana umunsi mana yamuhamugisha ntiyabakibaye mwene tera yabaye mwene mana iyo umaze kumenya Yesu Kristo ntubukibaye mwene runaka mwene Jacques rwanuka nibo bana Turabana bimana Turabana bimana Turabana bimana Turabana Hai Maria Hotel Salabaria California Urabana bimana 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 Urabana bimana